Ok, dai, fateci un po'. Ricca avanza. Hi guys, muraho neza. Welcome to our YouTube channel. Nze komeze bon, nze meze bien. Uyu munsi rero ngarukanye plank. Ngarutse muri plank. Abagashema mwana niyo ko twishyura. Twera duruka mbese twikorera akazi kacu. Akanuyegiye gukora baranyica. Sibari bonyice baranyica pe. Ariko ebana mufo fiturwara rw'uruterano fite pamba fite na verine sorero mbese nyine kashema urumva twadufite nyine gukora bisoza tumeshye nyine ko fisi agiye ko twaza ko kirana cyamba nyine afise itavuga ngo baramuhamagaye aragiye twebwe n'imipango yacu. Non, non, bon, il fait ça, il dit, il y a un gars qui a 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 dit, il y a un non, quoi, non, non, quoi, non, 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 nivisha maraso urwara nyine naho ruvuyemo nyine mvuze induru cyane ku buryo nakaritsihurura umva kuvuze induru ni byanjye yego ajejeje ndavuze induru paka akazi asihurure ntabwo yandakaje oya yarakaye kwa ko nyine ubwo nyine wishe gahunda ibintu butahi ibyo byo muri icana oya muri icana nakazi kawe ariko twumva nguki ariko twumva. Et dis ça. Et il est bon. Tu es quoi ici? Oui, il y a un goût de la con. Non, non, la caméra est quoi de cigarettes? Guys, si vous avez un gamin, guys, vous pouvez subscribe, please. Please, it is. Alors, quitte. Vous avez un clip là, il y a un clip là. Il y a un clip là. Il y a un clip là. Il y a un je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. So twatangiye rero ubugingo niba ngiye gutangira cyeya yo gutangira hano turi mu ibanga turi gufata disolva tuyivanga na verine turebe ko nyine turebe ko byavyara amaraso ushaka kurikira imana ushaka twinshi
ndashaka icyo urwara ko ugaragara ko urwara gukorera ahubwo nibyo nabigukorere ugende ugende umaze umasikanze nibyo se birangiye oya ariko nicara ubwo hari hariya ntabwo turi buvuge ayo mu masikanze ntabwo kujya gusettinga kamera ok zimwe gusettinga genda usettinga genda umusinge byose bari kora nasenga Abumushyira mu dira. Ni umushyira ku sende. Abitiye. Si umwana wa famiye. Abitiye kuri. Cyangwa se bayitangije. Yewe hano ni mu mitsi sana. Ari ku isa. Ari bugire ngo guko nta mvese. Ari ko gataka ko amaraso. Ehe. Yego sha. Bicara hasi. Ehe. Wihangane wowe bizuri. Kandi ngiye kurushaka. Sunda fatiri. Aka fatiri. Yesu. Ukubona kugaragaza aha hantu. Saka kambabaza we. Ikibazo telefone ndayishyira he byakunda ufashe ku ntoki Jamais, je ne sais pas. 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 Je vais vous dire que je vais vous dire. Je suis un peu plus de temps.
Natinya kuvuga, natinya kuvuza induru. Kuba umuntu w'umubyeyi yavuze ibintu birasetsa. Mfite ubwoba ko abana banjye bari buriri. Kaman, tinu kiranyishe. Tebuka! Tebuka! Je ne sais pas si tu as un téléphone.
cyangwa tuzana icyembe urwembe tukakose na kibazo nabyo bikora hejuru y'akabati cyangwa baza tantine warahaze ari wenda sitaye numva nabasha no guhaguruka tugende kwa muganga baruvanemo bashire mu rundi Bye bye.
Ciao, ciao. Tu sais, on a tout.